y'igihugu abate imyaka 23 ya Mali ku mupira yarahirijwe n'umusore witwa Claude ndetse ne kuri Arsene kontrola rimwe atikontrola kabira ari kuri shoti umuzamu w'ikipe ya Gasogi biranga umupira arawubura umupira ujya mu rushundura igitego kimwe kubusa abasore ba KNC birukanse nyuma yo kwishyura kino gitego biranga abasore ba Pere bakiryamaho kimwe kubusa Apeli woni tsinzi ya mbere muri no season. Tego kimwe rukumbi cyabaye rene cyo umusorera Minba. Apeli wiboni tsinzi ya mbere muri no season. Su mukino wabonetsemo okazio nyinshi. Ariko Apeli ku basore bayo mu byukuri ruka baryanywe kuri rezilita zabo abasore bagasogi baragerageza biranga cyari ngombwa kuri Apeli ngo ariko nawe yabivuze cyari kubona amanota 3 ya mbere y'ino season. Bari bayakeneye. Dezemita ariko ago ambwira ngo atsinze igitego kimwe ariko Dezemita ukagira amadeshe technique ameze kuriya yari menshi Dezemita sinigezemo na Apeli ikora nk'ibyo yakoze premier mita agendeye umukino dutaha kuri za YouTube ariko mu byukuri nakubwira ko hari ikintu kimeze jari yuki nka pressure kuri izi rezilita itaratsina match haramenye ikintu kimeze nka pressure kuri ya 3 points nibyo Pressure nyine ntago goma kuyihunga uri ni grand equipe ariko vira qualité iri mu kibuga je pense que buriye ukugenda wishyiraho pressure Désiré ku gitego kimwe nge mo nari uko bigenda biba bibi kurusha ko wakina avec tranquillité kumva utushe kuko ito kimwe nta garantie gihari nkupa vera inzira yaragitanze yaragitanze abafana ba Peri suka yarizamutse nyuma yuko Maripango nyuma yuko Maripango yinjiriyemo ndetse nakabanda match yahindutse yahindutse ubona ko mu kibuga hagati ya ve trop de déchets techniques nyeka ko nabyo natatu nibyo niyo objectif natatu nibyo ariko ifo gutekereza ko imikino ntabwo isa plus ugomba ko problème mita umupira ushobora kubura Lamine Ba cyango seram tugenda ugaruka woro buhoro iriya mediano ubona ko ishura gukina Swan yari yabaye titire ubona ko Kameme menace nizari nyinshi ariko muri mediane ndakubwiza kuri Gasogi yari yatanze akazi muri second half mediane yari yabanjemo Daoud Lamte ndetse na Lamine Ba bice cy'ambere byari byiza ariko bice cy'akabera aza kubihindura kunze b'ikipe y'abavati ndibiranagoye mu byukuri kugira ngo bano basore banakinana igihe kinini tunabibona kubihindura ubona ko Gasogi byahise bihimbaraga guhindurira mediane genda kubwire maze kuraba izi matches zike zimaze kuba muri champion umuntu hatahanya amanota 3 atsinda igitego kimwe atsinda bibiri kimwe azashima amanota kuko maze kubona yuko nange birantsikije uburyo bari kubisobanura n'ibintu twavugaga ejo bundi maze kubona cyari kwa kanywa bwa muti birakomeye uvuga uti Apeli no gutsinda sheze wabivugaga uti birakomeye ndavyemera sheze navye match ya Lyon izi match gasogira komeye umva ndavyemera sinavye match ya Lyon Sport na ndavyemera birakomeye ariko mu mupira turabizi ko igitego kimwe kubusa na assurance gitanga bien sûr kandi buriya ngiye kugira uko numbibona uko ukina nakuyungira amahirwe gutsina n'ikindi Ereke kuki se byageze aho ukaza gusubira inyuma nuko ubona ko bikomeye Ereke Gasogi ifite abakinnyi ariko ikenisi pensafte effective Gasogi n'arivuze iyo remplacement ya Maripango ikipe ishobora no kwipriva Maripango akabanza hanze na Serge wahamagaye muri ekipe y'igihugu barinje ubona ko mu byukuri bagize birakomeye niyo bacuranze Apeli yaje kwinjiramo Gilbert ariko biranga abasore bagasogi birukanga inyuma y'iki gitego biranga Apeli cyari ngombwa wa mugani wa Darko cyari kubona no munota 3 avuga ati bamaze iminsi 20 afite abakinnyi benshi niyo mpamvu nabonye kinyura nyose Swan wagize match nziza mu mwanya wa Yunusu Swan pe ubona yuko yarakoze muri aka karuhuko urumva bya bintu tujya tuvuga byo kuvuga ngo abakinnyi gutwara abakinnyi ba club kwamaze ibyumweru hafi bitatu batunze wenyine umutoza atabafite umva ko umutoza avuga ati maze 20 jours nafite abakinnyi banye ndategura gute iyo match tactiquement ntabwo urumva yababonye kwambi ariko kurundi ruhande nabo amananye igihe kinini yataje kare ariko bizima 20 dafite abakinnyi nacyo ni chance afite nabyo bifite ukuri cyane chance afite abakinnyi biyongereye harimo abanyamahanga benshi kandi abanyamahanga presque ya bose barahari
umunyamahanga ahamagaye Nationale CC na ni babiri gusita Ruanga na Madusi nawe yarafite nabwo yaramufite Ruanga na Madusi we yarabafite yarafite abakinnyi kuri muhande so nitsinzi rero n'ikipe yora mu myitozo utagira ngo sesa we itagiye wa cyane yadatsinda yadatsinda nakinere gusobanura ikiza nuko APR yabonye amanota 3 reka turebe imikino ikurikiraho nje nta gitutu nari nagashyizeho kindi kirenze kuko Sidik ashobora kukubwira ngo bamaze igihe kinini ngo badakine ngo badatsinda Sidik ni umukino umwe muri shampiyona APR yakinnye nta mikino myinshi maze muri shampiyona idatsinda yangaje umukino umwe wa kabiri yawutsinze ahubwo ni wa kabiri kinye abandi bagize muri 6 cyane cyane wumva giye kwiyongeraho n'ibindi bikino y'ibirarane kubera iyo equipe y'igihugu insinzi rero niyo yari ikeneye kuri APR bitwara neza rero barayibona imbere equipe ya Gasogi United kuri cyo cyumweru kandi polisi yanganyije ni equipe ya Gorilla ubusa kubusa umukino wabanjirije uyu nguyu ari umukino nawe wegeranye uko Gorilla yazaga ku mwanya wa gatatu ku rutonde rwa shampiyona polisi niyo yari ya mbere niyo ya mbere ku rutonde rwa shampiyona Gorilla yaza gutsinda rifata umwanya wa mbere abasore ba Mashami Vincent batakaza amanota 2 na 0 ni ya kabiri yikurikiranye yikurikiranye ariko amaze kwegariza gatatu yanganyije umukino umwe atsinda imikino itatu yanganyije umukino oya yatsinze umukino wa mbere Musanze anganya na Itinseri araza atsinda Muhazi atsinda Kiyovu anatsinda nande hajya na Vision ngirango ya Vision baranganyije niko indi kipe yatsinze arangije anganyije na Vision atsinze Bugesera na Gorilla yatsinze Bugesera anganyije na Vision anganyije na Gorilla amakipe abiri mato y'ikigali contre performance kuri Vents atakaje amanota atandatu kuri we ntago byoroshye basore ba Vision kabisa bashoko no kubona n'igitego cyangwa nubundi buryo ko babonye buryo bwinshi muri no mukino abasore ba Alenkira saba pfusha ubusa ubusa ku busa rero abanyamahanga bose ba police musibye bakinyi babiri bahamagaba abandi barahari bari bahari kwanza numwe wahamagaye mu banyamahanga ba police Oya, kuri investima zakozwe mbona ko police si tukuri striking line ugomba gushaka umuvunutsi n'ibitego byinshi cyangwa waguza abakinyi benshi offensive kandi de qualité ufitemo n'umukinyi wabaye premier meilleur buteur muri championnat y'ubushize yinjiye masimbura ibi bintu bya tubonye kuri Vision nago bihagije kuri Gorilla ni nota ryiza cyane kuri kwakundi mashami ushora kuri retrouve igikoma atangiye kugitakaza kwa kwegariza match zitatu niho gutakaza match zibiri kongira ngo kugira ngo nganye match eshatu watsindwa mingi ngatsinde bize kumbira ngo 0-0 ngo nago muzamara atsindwa wabona imbaraga striking force y'ikipe yabo sport ni igitego inota ryiza kuri Alain Kirasa kunganya ikipe nka police nacyo ni ikintu kiza cyane aracyari mu bimbere amanota 11 ku ikipe ya Gorilla kuri inota rimwe wakoze kuri Gorilla mu byukuri abari cyo wakoze Rayon Sport kuri wa gatandatu yo yakiraga ikipe ya Bugesera kuri Pele Stadium imbere y'abakunzi benshi ba ikipe ya Rayon Sport bari bitabiriye ari benshi cyane Desire kuri wa gatandatu baje gushyikira ikipe yabo imbere ya Bugesera nayo itari yatsinda umukino numwe twe twamusuye muri iki cyumweru umutoza Robert Nyavuga ati mu byukuri ndishimye preparation nagize waradusuye pia ati kino kiruhuko nakigizemo imyiteguro myiza byatunye muri equipe nk'ibisanzwe byakira byo bivuze nk'ibisanzwe yagereranije n'ahandi akunda kugendera biratandukanye cyatwara iminota myinshi kandi yanshize ngiye gusobanura uko nakiriwe n'ibindi byose gusa nakiriwe neza bamfasha kujya mu kazi kanjye kagende neza nicyo kintu cyo nashimira ibitego bibiri ku busa by'ikipe ya Lyon Sport yarushaga ino ikipe ya Bugesera pe yarushaga ikipe ya Bugesera nubwo mu byukuri navuga ko na Bugesera ari uburyo bumwe na bumwe ariko Lyon Sport niyo Desire navuga ko muri amukuru wa gatandatu yarushaga abana basaye Sidiki ikintu nashimiye ikinashimye muri match umuntu wese ari ku kibuga yarashimye ko twaravye match yihuta match ifunguye match ata bintu byo kuzibira ata bintu byo kuza ngo parike ngo ekipe ntoya twaravye umupira ufunguye ugenda kuri ritme nini cyane ugasanga abantu bose nta byo gusinzira mu kibuga muri stade
yari match imeze neza abakinyi ba Bugesera ta complex ukabona ko bakina ariko byagiye kurangira Rayon Sport itahukanya insinzi nkuko ariyo yahabwa amahirwe yahabwa amahirwe igitego cya mbere cya myugariro w'umunya Senegal amazina yo rayazi aba Senegal ba Rayon Sport amazina yabo nabona muri stade tirinde gitsinde ni nganye nganye igitego cyiza cyane cy'umutwe sore yarazamutse Senegal connection oya se ko batakinaga ubwo niba gikomeza gukina bagatsinda abantu bazabamenya pe kabisa igitego rero cyiza cyane yaje gutsinda cya corner igitego cya mbere baza no gutsinda igitego cya kabiri ku mupira mwiza cyane Fisto yarahereje uyu mwataka nawe nganye wari mu kazi match 3 bitego bitatu ico nabonye nuko abayiriye babo umunya Cameroon n'umunya Congo Brazza nabonye bagifisa amadeshi menshi cyane mu kibuga Shirutura mwenye Kongo Brazza. Asha kujinsh. Benshi na mwona kwa chini babu jesira. Wati ino mpira wa Fisto. Yara aririye ni Fisto. Ariko mmashusho biragoye. Kwa wako wati hari habaye kurarira. Njyoshi mishishge na asisti waza atanze. Ni waza na gari Fisto. Keve atanze asisti ili ya intansiyo kuchinira hari ya. Championne kushize atanze asisti nyishi. Nungu bameze neza waza. Umwe kuriye nibyo nakine poste ameze neza cyane no bameze neza pe ubona mu byukuri ubona umukino yagize no kuri gatandatu yari umwe mu bakinyi beza cyane bibiri kusa yemangakishwe n'imyitwarire ya Bugesera mibi nibyo Rayon Sport ubwo yanshinye match cha sitinda ni byiza kuri Robertinho na groupe yariko sawa kabisa kuri Bugesera ya Francis ari ingingo imikino 5 utaratsinda championnat cyo nagame imikino myinshi ni 25 ubwisigaye returu turabizi ko bisaba gatuza Bugesera ko bimeze nabi cyane no kubera iki kandi mu kibuga urabona ari equipe nziza bakina na complex muri bafite bahirwa bafite bo bahirwa bafite ba umwana wavuye muri Kiyovu bafite Eric bafite uyu musore Didier wavuye muri Lyon Sport ufite umupira bafite Kaneza arasanzwe bafite rutazamu ifininkoko bafite ba Faruku Luinda ko iri gukina nabi ko bimeze bitiki. Aba Leonard Gakwaya yabakinye beza. Leonard Gakwaya situation. Ubona kuri effect mu kibuga burana yabakinye beza pe baranakinana neza ariko bikanga urabona ntago batsinda nti gutera mwizamu kenshi. Uravye ikintu barekanye umupira ubona ko ari equipe yitoze ariko gutsinda kurema igitego. Biranga cyane. So biteye impungenge rero kubakera murimo ntago bari batsinda kuri ubu ngubu bari kudindiza umurimo nayo baradindiza umurimo so muyindi mikino rero birumvikana habaye n'indi mikino myinshi Kiyovu Sport yanyagiye ibitego 4 kuri 2 ni ikipe ya Marine yanyagiye ibitego 4 kuri 2 na Marine bivuga wihuse urumva ibitego gice cyamike cyarangiye ari igitego kimwe ku kindi gice cy'akabiri Marine iraza ibimariramo Kiyovu nishaka umuntu utakuri Bugesera urumva yita bana umuntu utakuri Bugesera birabiteye ubwoba ikibazo njye genda byo kuntu Bugesera ikina Kiyovu ntabwo izayishobora. Bugesera kina neza. Bugesera kina neza. Kiyovu kiba biteye impungenge seri. Umukino wa kane wikurikiranye. Ariko Kiyovu buretse ko wenda ari izina. Komeye nono. Shehe, betse ko ari izina kubera ko hari ikindi wakwitegana. Nabwiye Sidik ni Marine nabonye nago ayiva mu nzara. Ariko nanye naravuze ati. Nabibiri wabonye ahubwo nawe uramabuye. Nge numvaga bintu uzabirya ariko kubusa. Ariko Kiyovu nabakinyi ifite. None se finaruma. Finaruma babirimo bivuga ko ari ababakinyi babo mu byukuri ba transfer zabo zitari zasohoka bagiye kwicarana nabo baye babo esemera kutubwira ko Msengo Cedric Ramadan bashobora kuza muri Kiyovu igisigaye cyabura na amafaranga simwe mu mfatanye bikorwa Cedric Amis Cedric iyo na Nordien wongeye na Nordien Nordien nayo nawe ashobirashoboka nabwo yiza ava muri Kiyovu ntago arava muri Kiyovu ubu harakeneye miliyoni 15 bivuga ko ari Cedric Ramirez abo bakinyi baboneka baye bakwiyongeramo iyo niyo uyu niyo police igiye kuba rwose kugira ngo ayo mafaranga aboneke abo bakinyi ba vuga akanyenyeri ka Kiyovu akanyenyeri ni 4-0-0 kanenye 0-0 mukana akanyenyeri abayovu Cedric wo muri America Cedric wo muri America uze kuma nimero ye abayovu mukana akanyenyeri birakomeye n'abakunzi b'umupira abakunzi b'umupira 4-0-0 zo miliyoni 15 ziboneke kabisa kabisa abo bakinyi bakaba none yazanye maze yatsinze Rutsiro ari kene mutubaza oya festation amanota ya mbere urayabonye championnat resultats za kangahe maze win ya kangahe Rutsiro tugize amanota 6 izo za Bugesera ziri muri 3 zikumbagurika hasi twagiye saa 8 mukanya asigaye na vision ahita yabona ahita yagira cyane na vision yo mukanya duka ya Airtel.